umuryango wa Denya umaze kuwukombe mu gufasha abaturage mu iterambere rirambye. Ubu bunararibonye bujya mu nkingi zitandukanye, haba mu buhinzi, ubuzima, imiyoborere myiza ndetse n'ibindi byinshi. Gahunda yo kubyara umuryango ushoboye kurera batazaba umutwaro ku gihugu ni gahunda iri gushyirwamo imbaraga mu gihugu hose. Mu gukira itafari ryabo kuri iyi gahunda, umuryango wa Denya watangije umushinga Tinyuka ku nkunga ya Ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda. Wari ufite intego yo kongera ingufu muri serivisi yo kuboneza urubyaro ndetse no kwigisha cyane cyane urubyiruko byerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere. Watangiranye n'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2023, ukaba warangiranye n'ukwezi kwa gatanu kuri tariki ya 31 nyine. Kwezi kwa gatanu 2024. Uyu mushinga waje ugamije gufasha imiryango yo mu murenge wa Nyabimata na Muganza kuboneza urubyaro no kwegera urubyiruko ngo rufashwe mu kumenya ubuzima bw'imyororokere, ngo rwirinde ingaruka zaterwa no kwishora mu gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Tutangira proje, muzi neza ko muri proje hari harimo intego byibura ko tugomba kugira imiryango 300 itabira gahunda yo kuboneza urubyaro. Mwakoze igikorwa gikomeye rero ko ku miryango 300 twari dutegereje igomba kuboneza urubyaro. Raporo mwampaye, ibyavuye mu maboko yanyu, ibyavuye mu bukangurambaga bwanyu n'ubwitange bwanyu, twagize imiryango 829 mishyashya yaboneje urubyaro. Murumva ko twikubye hafi inshuro 3. Ni igikorwa gikomeye, mwarakoze, turabashimira. Hanyuma kandi twavuze ko tugomba kwegera abantu bakiri batoya, les jeunes couples. Iyo miryango ikiri mitoya gifite gahunda yo kubaka ingo, nabwo ku miryango 300 mwashoboye gukora ubukangurambaga ku miryango 402. Hanyuma twari twavuze ko tuzegera abana bari mu bigo by'amashuri twegeranye bari muri uyu murenge no mu murenge wa Muganza, tukabaganiriza ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Mwarabaganirije, abakozi bacu barabaganirije, tukabaganiriza ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ndetse benshi bakangurira na gahunda ya circoncision, bikebwa mu Kinyarwanda, kandi barabyitabiriye. Aho twegereye yashoboye kugera ku bana 3678 ku bana 2400 twateganyaga muri proje. Ndumva nacyo ari ikintu twakwishimira. Abajyanama b'ubuzima baba hafi umunsi ku wundi abaturage bo mu mirenge ya Muganza na Nyabimata mu bijyanye n'ubuzima, nibo bafashije mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga watinyuka. Bavuga ko uyu munsi umushinga waje ukenewe kandi ugeze ku ntego zawo. Umushinga waduhaye imbaraga cyane cyane mu rubyiruko, kubera ko abantu bakuru barabyumvaga ariko urubyiruko harimo ikibazo, harimo n'imbogamizi. Uyu munsi rero twaje kubona icyo twita amahugurwa yimbitse, tuza guhabwa n'imbaraga, emwe duhabwa n'ubushobozi ndetse n'ibikoresho byadufashije kugira ngo twururuke tumanuke tugere kuri ba bantu batabashaga kubona iyo serivisi. Ku ruhande rwa Nyabimata twahawe imbaraga aho tutashoboraga kuba twaganiriza abantu bageze igihe cyo gushyingirwa. Ubundi umuntu abantu bageze igihe cyo gushyingirwa bumvaga ko kuboneza urubyaro bitabareba, kandi buriya iyo uteganya urubyaro uruteganya hakiri kare. Urubyiruko narwo iyi serivisi y'imyororokere ntabwo bayumvaga kubera ko ntaho bahuriraga nayo cyangwa se ntaho babonaga abantu babafasha. Twaje guhabwa imbaraga rero, duhabwa amahugurwa ku buryo imibare yazamutse. Muri make nkaba navuga ngo Tinyuka yaje ikenewe, imbaraga za twavomye muri Tinyuka nk'abajyanama tuzakomeza kuzikoresha kandi tuzibyaze umusaruro, kuko byatubyariye impinduka nziza mu baturage, serivisi iratangwa neza. Abajyanama kandi bemeza ko ibyo bagezeho bishimishije kandi ko bazakomeza kuba hafi abaturage nubwo umushinga Tinyuka ugeze ku musozo. Twe by'umwihariko nk'ikigo nderabuzima cya Muganza ntabwo twabonaga uburyo bwo kuboneza urubyaro, kuko ari ikigo cy'abihaye Imana. Twari dufite imibare mike ishoboka. Aho duhuguriwe na Tinyuka imibare yariyongereye. Ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere
mbere tutarahugurwa ari kugira ngo imuganza n'icyorezo ku bana batete inda zitateganye ku buryo wajyaga nko mu mudugudu ugasanga nk'abana batandatu batwite ariko ubu byaragabanutse twagize igikorwa cyiza rero nk'abajyanama b'ubuzima muri muganza umudugudu urimo abana batwite tukabegeranya tukabashingira nk'ishyirahamwe ariko twabonye no kubigisha ku buzima bw'imyororokere akaba n'abemera bakabonesha urubyaro ntagiye kureya mugenzi wanjye rero ni ukuri bibaye byiza yakomeza twarize pe twarize bishoboka bibaye byiza atinyuka yakomeza tugakomeza tukagira imbaraga murakoze abajyanama b'ubuzima biyemeje kuba umusemburo bigisha bagenzi babo uko bazakomeza gufasha abaturage nyuma y'uko uyu mushinga ugeze ku musozo kugira ngo ibyagezweho bizakomeze kwiyongera aba bajyanama b'ubuzima bafatanyije n'umuryango wa Denya mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga bahawe icyemezo cy'ishimwe kigaragaza ko bakoze neza kandi ko ibikorwa byabo byashimwe haba mu baturage ndetse n'umuryango wa Denya nyirizina abakozi b'amavuriro bafatanyaga n'abajyanama b'ubuzima mu bikorwa byo kwegera abaturage bavuga ko uyu mushinga watanze umusaruro mwinshi kandi biteguye gukomerezaho bigatera intambwe tinyuka yadufashije kugira ngo twegere urubyiruko tubaganirize ku bigendanye n'imyororokere kandi tubigishe kugira ngo hirindwe zandara zititeguwe kandi n'abandi bajyaga bagira ipfunwe zo kugira ngo begere kwa muganga babe baza bagatinyuka bakatuganiriza ibibazo bahuye nabyo ntabwo ifunze kuko twese turahari buriya ni byiza ko ikintu wakoze ukagitangira neza ntabwo kigomba gusubira inyuma ikigo nderabuzima kirahari abakozi barahari namwe murahari kugira ngo dukomeze ubukangurambaga hari izina abaturage bababonyemo babita iryo zina ntabwo rigomba kuzima sibyo niba uri umujyanama w'ubuzima kabone nubwo wava muri gahunda ukomeza witwa umujyanama w'ubuzima sibyo rero tuzakomeza kwegera abaturage dukomeze dukora ubukangurambaga uko twajyaga tubaha serivisi yo kuboneza urubyaro ubukangurambaga bukomeze imiti murayifite muri kominote abashyashya mu batwoherereze abo musanganwa abangaba 829 uzi ko tubakorera bwa mbere bwa kabiri tukabohereza muri kominote mugakomeza mukabaha serivisi umuryango Denya washyize mu bikorwa uyu mushinga ushimira abafashije kugira ngo ugende neza muri uyu mwaka wose maze ishyirwa mu bikorwa bagasaba ko hakwiriye ikindi cyiciro cyawo kugira ngo abaturage bakomeze kugerwaho birushijeho ubundi kwigisha no guhora no guhozaho ikigaragara ni uko ubona abantu bagikeneye gukomeza kwigishwa cyane cyane kugira ngo bakomeze kuringaniza cyangwa se kuboneza imbyaro kubera yuko ubona ubwiyongere uko abantu bagenda barushaho kwiyongera ni nako ubushobozi bwabo mu by'ubukungu bugenda bugabanuka ni byiza yuko abantu babyara bo bashoboye kurera bashobora kurihira za mituweli bashobora kurihira amashuri bashobora kubonera ibibatunga ibyo kwambara n'ibindi kubw'iyo mpamvu rero niyo mpamvu twifuza yuko hakabayeho ikindi cyiciro cya kabiri kugira ngo uko kwigisha abantu gukomeze guhoraho kandi n'abantu barushaho kubyumva kuko nk'uko nari mbivuze kwigisha guhoza ni ugushimira byimazeyo inzego twafatanyije mpereye ku nzego z'ubuyobozi mpereye ku bajyanama b'ubuzima nkongeraho abakozi b'ikigo nderabuzima cya Nyabimata ariko kandi nkanashimira by'umwihariko ambasade y'abafaransa yateye inkunga uriya mushinga batinyuka ibyagezweho ni urugero rw'ibishoboka mu kwegera abaturage uyu mushinga urangiye imiryango isaga 800 yarafashwe kuboneza urubyaro mu mirenge ya Nyabimata na Muganza urangiye kandi urubyiruko rusaga 2500 rwarigishijwe uko rwifata mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ngo bakomeze kuba ku Rwanda bifuza umuryango Adenya ukomeje imihigo kugira ngo u Rwanda rukomeze rube bandebereho mu ruhando mpuzamahanga